Umusobanuzi akaba ari Museminari Jean Dodier. Abangaba nabo mu ishuri rya Jingwu, maître wabo yarapfuye. Tingiyeni na Jet Li barashaka kugira ngo barebe ninde muntu wasimbura maître wabo akaba master. Hey. Yewe, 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 hey. Agasore ka he Tingiyeni ntabwo yoroshye, umusore ntabwo yoroshye, aramutakurakura Jet Li, aramutakura, amujugunya nk'iriya, ntabwo agera hasi bastard. Hey, aragaruka nkamutakure, undi arakwepa we. Yewe, yewe, aramutakuye umusore. Hey. Jet ati he, ati umugeri wo ndawumvise tu. He, aza amusatira. He, katurore. Ati reka duhitemo intambara ya nyayo we. He, gashaka kumutakura, agafata amaboko aragashaka gategatega, reka ha tansiyo we, agiye kugatakura. He, ariko ntabwo wari wansabamo uwo ndi wewe. He, ariko agasore ntabwo kabyitaye, tansiyo, karamutakuye, kamukubita umujya mu gatuza, agwisha akabuno imbere y'umudamu. Abashinwa baravuga ati nta mudamu w'Umuyapani twifuza hano mu ishuri ry'abasore ba Jingihu. Ati ariko mureke kuvuga ibyo ngibyo. Ati master, mwirukane hano. Amaze kumva ayo magambo, karaje, tansiyo, akubise umushenzi bastard, agwa nk'iryiriya. Ehehe, harimo différence we. Agasore kikanzemo. He, arongera azivanayo. Ati uzivanyeyo. Ati noneho kanze duhitemo intambara ya nyayo we. He, ati nta mikino ubu ngubu tu. Yewe, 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 karaza. He, attention we. He, karasubira, aragatakura, aragatakura, ehe, aragatakura Jet Li. He, yewe, yewe, he, karaza. He, he, aragatakura nako, ariko karamutakura. He, bastard, kara he, ewe aha, ngwino kubita umugeri wo mu nda bastard. He, karamubaza hano, kakubarira umuntu hano, kazama umugeri, karanamutega bastard, umugabo agwa hasi, nawe arahaguruka, nawe usanga n'undi akoramo bastard umugeri w'ibitugu, agasore kaguye hariya. He, arongera arahaguruka tu, araza, attention, aramutakura umugeri wo mu nda, amujugunya akagoryi kiriya bastard, karamwitegereza. He, karamwitegereje mugenzi guhaguruka. He, ati master, master, ati master, umeze neza? Ati mwegere hirya. Umugore aramubaza ati se ibintu byose bimeze neza? Undi ati yego. Ati njye natakaye. Ati rwose.